Tubahaye ikaze muri Serena. Uyu munsi twifuje kubaganiriza kuri firigo zacu. Firigo uyu munsi turi buvugeho ni moderi SRF 330. Ushobora kwibaza ngo kubera iki ngiye kugura firigo SRF 330? Nibyo tugiye kugerageza kubabwira mu kanya gatoya. Ikintu cya mbere cyatuma iyi firigo uyigura ni uko wowe ubwawe ari wowe ushobora kumenya ingano y'ubukonje ibyo washyizemo wifuza ko bikonjaho, mechanical temperature control. Nanone ikindi kintu gishobora gutuma ukwiriye kugura 330 330 ni ukubera ko ifite condensateur hanze, bivuga ngo uburyo bwo kwikorera maintenance, uburyo bwo kuyirepara biba byoroshye ugereranyije n'andi mafirigo. Ikindi ni uko yo ubwayo yifitemo urumuri, bivuga ngo ibyo ugiye gukuramo, ibyo washyizemo, biba byoroshye kubibona, ukamenya aho biri. Ikindi ni uko ifite bordure, imiryango ituma ubukonje budasohoka hanze, ikagira ibirahuri bidapfa kwangizwa n'ubukonje, ku buryo ibyo washyizemo uzi neza ko bitekanye. Ikindi kandi ni uko ikoresha imbaraga nkeya ugereranyije n'ayandi mafirigo kandi ikaba ikomeye. Iyi firigo yacu ya 330 ifite milimetero 1660 z'uburebure, ikagira ubugari bwa milimetero 570, hanyuma ikagira n'ubutambike bwa milimetero 550. Ya condensateur nababwiraga ngiyi iri hanze, kandi nk'uko nababwiye, kuba iri hanze ni avantage, ni byiza kubera ko kuyirepara cyangwa se kuyikorera maintenance biba byoroshye iri hanze kurusha irimo imbere. Yego, hanyuma firigo zacu za 330 freezer yazo iba hejuru, hanyuma refrigerateur ikaba hasi, bivuga ngo ibyo wifuza ko bikonja cyane ubishyiramo hejuru, hanyuma nk'ibyo kunywa, imbuto n'ibindi wifuza ko bikonja mu rugero runaka ukabishyiramo hasi. Yego, murakoze.